Ikinamico. Nshuti muteze amatwi Radiyo Rwanda, namwe bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu mugoroba Itorero Indamutsa rya RBA ryabateguye umukino witwa Umurunga w'Urukundo, wanditswe n'umubyeyi Desituri Sylvia, unonosorwa n'Itorero Indamutsa. Muri iki gihe ingo nyinshi zirasenyuka kandi nyamara aribwo zicyubakwa. Ese ni iki cyihishe inyuma y'izi gatanya za buri munsi? Ni umutungo se? Ni umuryango mugari se? Ni ugucana inyuma se? Ese nta buryo abashakanye bashakira umuti w'ibibazo baba bafitanye amazi atararenga inkombe, ko akenshi baba banapfa ubusa? Uyu mukino ubahishiye byinshi. Ko nkubaza se ntusubize, nshobora kumenya ibyo urimo, Murungi? Icyo ushaka nko gusobanura ni iki se amaso yawe atabona? Ok, ushobora kumbwira impamvu urimo gupanga utwawe twose mu bikapu n'ivarisi? Ariko wambabare ukamvugisha make, Sositeri, wampaye amahoro rwose nkigendera neza utamvugishije menshi. Yewe, icyemezo se cyo kugenda noneho wagifashe? Ugiye he se ma? Njya he se nyine, uko ubizi ngira iwacu. Nyine se ko nta babyeyi ugira, nta n'umuvandimwe ugira, wahukaniye he? Njye niho nshaka kumenya. Sositeri, ntabwo nahukanye. Kuva kera nakubwiye ko njye ntazahukana, ko nunambabaza nzihangana kuko singira aho nahukanira. Ariko kandi nakubwiye ko ninanirwa kwihangana bikaba ngombwa ko nsohoka muri uru rugo, ntabwo nzarugarukamo rwose. Ukaba ushatse kuvuga icyo, Murungi? Nshatse kukubwira ko nigendeye. Narihanganye bihagije, nawe ukamfata nawe ukantoteza witwaje ko ntagira ababyeyi, ntazabona aho njya. Ndagiye noneho. Umurungi, genda rwiza, ariko ntugende umbeshyera, ntunyitwaze wa mugore we. Ntacyo nkugize, ahubwo ni wowe wampemukiye. Nguhemukira nakugize? Utampemukira. Nakugize nte, ko ari wowe umaze guhinduka, wabaye igikoko, nkakureba nkibaza niba uri Sositene twakundanye tukabyarana umwana wacu Chance? Nanjye nsigaye nkureba nkibaza niba uri Umurungi nakunze, kuko uko iminsi yagiye itaha wagiye urushaho kuba umugore mubi cyane. Sinigeze mba umugore mubi, Sositene. Ayiwe. Ahubwo niwe wambereye umugabo mubi. Kandi nakomeje kukubwira ko mama wawe aduteranya, ntunyumve, ahubwo ukumva ibyo akubwira. Ndakwiyamye, Umurungi, ndakwiyamye, ndakwiyamye wa mugore we. Ntiwongere kwibeshya ngo uvuge mama mu kanwa kawe. None se washakaga ko nizera we kurusha uko nizera mama wambyaye akanyonsa akankuza, wowe? Wowe. Sosite, nari umugore wawe, naragusanze ngo twubake urugo, ntabwo naje nje gusenya. Niba utanyizera ukumva ko ibyo mama wamvuga hari ukuri, ntacyo, reka nguhe amahoro nigendere maze utuze. Ibyo ni urwitwazo, Umurungi, ibyo ni urwitwazo. Ibyo si byo byatumye usenya ngo ugende, ahubwo ufite izindi gahunda ugiyemo. Ariko ye, niko Sosite, ubona koko ntarihanganye bihagije kugeza ubwo ngiye bwanjye nkwifatira n'inshoreke yawe ngo ni Matirida? Byose niwe wabinteye, ariko kujya mu nshoreke nabyo niwe wabinteye. Wanze kubyara undi mwana kubera iki? Ntabwo ari ukumpima, ntabwo ari ukunyanga se? Ibyo ubifata uko ubishaka, Sosite, ibyo ubifata uko ubishaka. Uko mbishaka nte? Uko Ndatekereza mbishaka. ko ubu nta mpamvu mu by'ukuri yo guta igihe mu magambo tumaze imyaka irenga 2 tuvugaho kandi ntacyo byatanze. Cyangwa genda ubaze nyuma. Urasubiriye wa mugore we? Urasubiriye, Umurungi? Ko ari wowe wagushyize mu mutwe ko nanze kongera kubyara undi mwana, ngire nte? Ubwo azakubwira impamvu nyine. Hanyuma se umwana wacu Chance biragenda bite? Chance ndamutwara. Watekerezaga ko musiga? Ntuntwarire umwana, Umurungi, ntuntwarire umwana. Yewe. Ntumurengana ahangaha. Chance yamaze kwitegura, azi neza ko nigendeye. Utike? Ko tujyana, ko ariko azajya aza kugusura igihe abishakiye, nawe ukamusura, urabyumva? Erega ndumva warabiteguye kera. Yewe. He? Ndumva waramaze gupakira mu mutwe w'umwana ibi bintu. He? Wamunteranyijeho mbese. Ibyo sinabikora, Sosite. Ntukabone mama wateranye ngo ugire ngo nanjye nuko nteye. Kandi mugore we, nta soni, nta soni wowe! Ntuzongere guhingutsa ijambo mama wanjye mu kanwa kawe. Nakubujije inshuro magana angahe? Ngaho fata utwa. Ai, fata utwawe, umvira ahangaha, fata ugende. Umva, nusohoka muri uru rugo ntuzibeshye ngo wongere kuhakoza ibirenge ahangaha. Humura rwose, iyo gahunda ntayo. Soni. Ndagukize, Sosite, ndagukize. Oya, fata byose, umvira ahangaha. Nta soni. Nkize n'iziki zawe ntuzongera gukubitwa ukundi. Nta soni wowe. Singutindira rwose, singutindira. Umva, ndavuze ngo gira utumuke none ahangaha, urumva? Umuryango urakinguye, gira vuba. Singutindira rwose, mu kanya ndaba ngiye. Gusa nindenga uyu muryango ndahumeka, ndaruhuka, kuko sosite nta wundi muntu nigeze nkunda nkawe mu buzima bwanjye. Ariko kandi sinzakubabarira ukuntu mpemukiye. Ndavuze ngo gira vuba, wumvira ahangaha, genda kurambira sosite. Ariko se ubundi turagira vuba, wumvira ahangaha, nta soni. Mama, papa aragukubise nabyumvaga. Humura Shanse, humura, ntacyo mbaye, meze neza. Oya mama, urimo kurira urambeshya, papa aragukubise. Wamaze kwitegura twigendere mwana. Nakubwiye ngo ugende wenyine, ntujyane umwana. Ntiwibeshye ngo urenze umwana wanjye amarembo. Wohohe wenyine, sinzi iyo ujya ugende wenyine. Umva sha, ari Shanse, vayo hano, vayo hano none ahangaha. Va uruhande rwa nyoko agende wenyine, yizire hano, ngwino. Urumva, yizire. Ndanze, ndajyana na mama wanjye. Mama wanjye ntansiga hano, umaze kumukubita. Ndakurira umwana. Nawe murekure ariko. Sinsiga umwana wanjye. Ariko nawe murekure. Ndekura. Shanse yasinziriye umurongi. Mbonye asinziriye ariko yakomeje gushiguka cyane, yamenaguritse umutwe mu modoka yaje arira atarekeraho. Birumvikana ko yakomeretse rwose. Erega ababyeyi iyo batanye bitera umwana ihungabana. Buriya bizagumya bimukomeretse, azabikira atinze. Ashobora no kutabikira, ko nanjye ndi umuntu mukuru numva ntazakira kuba natandukanye na Sositene. Naramukunze kandi yarambabaje ku buryo ntazongera gukunda. Humura umurungi, uzongera ukunde rwose, uracyari muto, ntiwihebe. Cyangwa ushobora no gusubirana na Sositene, ntawamenya. Utiki goda, utiki. Ngewe nsubira kwa Sositene? Maze ubu ushatse navuga ngo ahi, nkiruhutsa, kuko ruriya rugo narubabariyemo bihagije. Aha, dore aho nibereye, simvuze menshi, iby'abagabo n'abagore mbigendera kure. Nahavuye maze kunanirwa, narihanganye bihagije, icyemezo nagifashe. Nzabaho njyenyine aho kugira ngo nkomeze kubana na Sositene turyagagurana, anca inyuma, ansuzugura, agira ati Murungi, ntubona ko ubu wahavuye? Wasanga Sositene ataryamye, yabujijwe n'iki? Ahubwo yicaye umutwe uri mu biganza, arimo yibaza ibibazo magana, ibyo yagukoreye byose ngo abyicuze, maze akarindira gato uburakari bwawe bukagabanuka, akazaza kugusaba imbabazi rwose. Yewe, aho ngaho uribeshye goda. Sositene ni umugabo udasaba imbabazi mu buzima bwe, kandi nanjye ubu ndiyizi, sinjya mbabarira. Iyo ngukunze ndagukunda, ariko iyo umpemukiye ndagusiba, nuko bimeze. Uribeshye cyane rwose, ntawasiba urukundo burya, urworosaho akantu, ariko igihe cyagera rukongera rukazamuka. Kuko wakundanye na Sositene ndabizi, sinjye rero wabeshye. Ko twakundanye se yabuze kubona tunaniwe kubyara undi mwana, nyina akamwoshya ko ari ubushake bwanjye, nawe akabyemera, intambara zigatangira zikarota mu rugo. Kuba Sositene afite mu mutwe horoshye akumva amabwire, sibyo bivuga ko atagukunda. Ahubwo wasaze cyangwa uratinyuka ukarengera Sositene ngo aracyankunda? Cyangwa wibagije ko yarasigaye anca inyuma? Ubwanjye namufatanye na sokereteri we Matilda. Ibyo se bivuga ko akunda Matilda kukurusha? Ashobora kuba yarataye umutwe akajya gushakira ubuhungiro kuri uwo mukobwa, nawe agasanga umutwe we udakomeye. Bikaba bivuga iki rero? Bikaba bivuga iki? Kuzi neza ko guca inyuma uwo mwashakanye ari impamvu ikomeye y'ubutane. Murongi, uracyananiwe, uracyafite agahinda. Reka dutegereze iminsi mike turebe ko Sositene azikosora akazaza kugusaba imbabazi. Oya wiseka. Sositene ansaba imbabazi? Ubuse mvuye mu rugo ntari maze iminsi ndara mu cyumba cy'abashyitsi, ariko ye ko atigeze aza kunsaba imbabazi ngo twiyunge. Aha goda, ndakumva. Niba waruze amagambo Sositene yambwiye ngiye kuhava, ngo nintumuke, ngo sinzongere kumusubirira mu rugo, n'andi magambo menshi menshi akarishye. Aha, ko iyo umugabo n'umugore bashwanye se babwirana amagambo mabi gura, ko bashobora no gutwika urugo kakahava. Yewe, namuhaye rugari rero, ngiye gutangira ubuzima bushya n'umwana wanjye Shansi, nawe natangira ubwe. Birarangiye hagati yacu, ni ukuri kandi sinkubeshye. Sha Umurungi, amahirwe masa ndabikwifurije, ahubwo reka tujye ku yindi sije. Nari nanabyibagiwe. Ya nzu wayimboneye se? Nyine muri home banze ngo ntabwo bakodesha icyumba umuntu ufite umwana. Yego. Ariko hari undi mukomisiyoneri warambwiye ko azi ahantu indi nzu nziza kandi ifite byose, uretse ko ari ntoya. Ndafata iyo ngiyo, ntacyo rwose, iyo ngiyo irampagije. Nta kibazo. Mpfa kubona aho mpongera nkibagirwa Sositene. Ahasigaye namubwira iki? Nagume wenyine muri iriya château twari dutuyemo, ajya ayoborwa na nyina. Namubwira iki? Icyo njye nshaka si ubukire, ni umutekano. Ariko nkubaze ikintu, Murongi. Iki? Ntugikunda Sositene? Uti iki? Risubiza aho urikuye, Sosite. Nibyo, sinkubeshya yewe. Urumva, Umurungi yaraye yigendeye, yatwaye na Chance, kandi ngo ntazagaruka. Ii, nibyo nari ngiye kukubwira, ngira ngo nka mushiki wanjye utabyumva na rubanda ntari nabikubwira. Ya papa papa, koko Sosite, urashyize utandukanye n'umugore wawe? Niko Sosite, uratinyutse koko, uretse nyoko aragusenyera. Wibeshyera mama. Mama se niwe wabwiye Umurungi ngo ahambire utwo agende? Nzi neza ko mama ntamubeshyera, yarambyaye nanjye ndamuzi. Ntabwo rero namurengera. Nzi neza ko ibibaye mu rugo rwanyu bifitemo uruhare, ni wowe na mama. Shyira hasi mama, Esipera, shyira hasi mama. Sike, mvuga ariko ureke mama. Mama umushakaho iki? Nanjye ni mama di, kandi ibyo nkubwira nawe ndagenda mbimubwire. Mama niwe wateye umwuka mubi mu rugo rwanyu, agenda akuminjiramo utugambo tubi, aguteranya n'umugore wawe. Mama ariko ntacyo yavuze kitari ukuri. Mama icyo yavuze Nta kitari ukuri n'icyo ni yagombaga kuvuga. Sosite ntiyagombaga kwivanga mu rugo rwawe. Gusa icyo nakubwira ni uko nawe nta byawe. Sha, umuntu w'umugabo arareka nyina akamusenyera. Umuntu w'umugabo atuma umutwe agashakira imbaraga kwa sekereteri we. Si ubwo niba utanyumva uri mushiki wanjye, ninde wundi uzanyumva, Esipera? Ubwo ugiye kujya ku ruhande rw'Umurungi kandi amaze kunta yagiye? Nta ruhande na rumwe njyaho. Hanyuma se? Icyo nakwifurizaga ni urugo rwiza, ni uko wakubaka ugatunga ugatunganirwa, ariko wowe rwose ntiwabishatse kuko utigeze uba umugabo ureba kure. Njyewe icyo napfuye n'Umurungi ni uko yanze kubyara. None Nta Chance kindi. waramutoraguye. Ariko yamaze kubyara Chance, yanga kongera kubyara undi ngo ajye abona uko yirirwa mu bagabo abunga muri abo bazungu bakorana. Ibyo nta gihamya na gito ubifitiye. Umva ye. Ni ibigambo mama yashyize mu matwi yawe. Niba ari uwaciye inyuma undi uzwi ni wowe, kuko baca umugani ngo igisambo ni igifashwe. None ni wowe ubihombeyemo. Mbihombera mu nteze, mbihombeye mu ntera. Yo Sosite, niba wibwira ko ntacyo uhombye, uri umurwayi, ufite ikibazo. Usenya urugo rwawe none ngo ntacyo uhombye. Urugo se ntabwo rwongera rukubakwa? Ngaho genda usanasane, nakubwira iki? Cyangwa wibeshya ko urugo basannye rukomera nk'urugo rwa mbere? Ibyo ni ibibazo byanjye, si ibyawe. Ninjye uzaba nzi uko rukomeye cyangwa rudakomeye. Urihombeye gusa. Ya baba baba, urambabaje. Ariko nkubabaza iki? Kuba ubuze umugore nk'Umurungi koko, umenye ko hari icyo ubuze kandi gikomeye, utibagiwe n'umwana wanyu Chance mukomeye. Atari nyina se wihaye kumukomeretsa turugo akamwohohana? Sinanze ko amutwara ku ngufu akanga akananira. Niba Umurungi ageze aho afata inzira akagenda, ni uko byari bigeze kure. Umurungi ntiyari gupfa kwivana mu rugo asanga nyina se, asanga nyirasenge se, asanga nyina wabo se. Umurungi aguhunze kuko wari umugeze. Nagenda abeho ubuzima bwe, nanjye ntangire ubwanjye bushya. Ntagende rwose. Nakubwira iki? Amahirwe masa, gusa ntuzatinda kubona ko wibeshye. Nyibeshye? Ariko nibeshye Kandi iki? Umurungi uzamwifuza utakimubonye. Arewe, arewe! Ndi wowe naca bugufi nkisuzuma, narangiza nkajya gusaba imbabazi. Nsaba imbabazi? Nsaba imbabazi nzisaba ndengere? Uzisaba Umurungi, umugore wawe. Sositeni, njyewe? Hi. Ishyura amafaranga 399 umurikira umuryango wawe cyangwa se ukorera bizinesi ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo, radiyo ndetse na Mobi Charger ituma usharije amatelefoni menshi icyarimwe. Nezezwa no kureba umupira w'amaguru, filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Hamagara 23455 ku buntu uhabwe ibisobanuro. Umurasire mwiza, ubuzima buhebuje. Sositene, Sositene, urasinziriye? Oya matiri. Ntabwo nsinziriye. None se ko nagupfumbataga ntunyeganyege nk'aho mpfumbase igiti? Reka nsinzire. Gusinzire kandi numva no gusinzira byakunaniye, cyangwa ufite ibibazo, Sosite? Ariko ibibazo bihe? Ibibazo bihera? Nanjye nibyo ndi kwibaza rwose. Ku kazi ko nta bibazo mbona bihari, nkaba mbona kanagenda neza, niki kiguhangayikishije ko? Ariko ibyo bibazo bibizanira ikimatiri? Ubwo waretse nkisinzirira ko unaniwe koko? Oya Sosite, oya rwose, ntukamfate nk'umwana. Ngaho ureba, mbere twarakundanaga, twaba turi kumwe tugaseka, tukishimisha, ariko ubu nsigaye mbona ugenda uhinduka, ntazi ukuntu usigaye umeze pe. Kuva umugore wawe yagenda warakonje. Ariko Materi, ntabwo iyo uzanye ibibazo by'umurungi hano. Erega mfite Umurungi mushyire hasi. Yari umugore wanjye, ntakiri umugore wanjye, urumva? Ubu ni wowe turi kumwe. Umurungi uhora umuzamura, umuzamura, umuzamura mu biganiro, kubera iki wowe? Simbizi Sosite, njye ntekereza ko utigeze wibagirwa umurungi. Ariko se ubona namwibagirwane Materi? Ko abakobwa mudashira ubwana. Umurungi yabaye umugore wanjye imyaka igera ku 10 yose. Umurungi dufitanye umwana twabyaranye Shansi. Umurungi urumva namwibagirwa nte koko? Mbabarira, ndabyumva chéri, ariko mba numva nkomeretse ku mutima pe. Urabizi ko ngukunda, Sosite. Nanjye ndagukunda sha Materi, ariko ugomba kumva ko ibyambayeho bikiri bishya. Nta mwaka urashira umurungi agiye, sindongera kubona umwana wanjye. Umurungi yahinduye nimero ya telefone, umurungi yahinduye ishuri ry'umwana, umurungi urumva ko bigoye kubona Shansi. Ubwo se ko umugore koko yakwibagiwe, we wamwibagiwe, Sosite? Ko wasanga yarisangiye undi mugabo? Ko niyo nakwibagirwa umugore wanjye, sinakwibagirwa umwana wanjye. Ndabyumva. None se? Nanjye ntabwo nakubwiye ngo wibagirwe umwana wawe pe, kuko ndabizi ntabwo bishoboka, ariko ujye ugerageza nituba turi kumwe byibura unyereka ko wishimye. Humura Matiri, humura, kandi umbabarire ko hari igihe nyine bimbera umutwaro. Ni ku gikobwa, ntubizi ko ngukunda se? Urabizi ko ngukunda, ibindi ubyirengagize pe. Nanjye ndagukunda, Sosite. Ngaho bazi mfumbata. Gusha gira hino. Sureba sha, ntukaze kunsura ngo nurangiza uryame mu buriri bwanjye nk'umutungo. Oya sha, oya, sinzongera. Ngaho igira hino sha. Nibyo. Ntiwishimye? Ndishimye nukuri, ndagukunda Sosite, ariko mbona umurungi akomeza kuba agatotsi mu buzima bwacu, ngira ubwoba ko Umurungi se kandi nk'ibyo bigaruye ute koko Matiri? Nk'ibyo bigaruye ute? Nawe ukunda kuzura kaboze akaboze. Byari bitangiye kugenda neza, none ubu urongeye ugaruye umurungi. Nk'umurungi uba umugaruye ute? Mbabarira Sosite, mbabarira nukuri, ntabwo nongera, ntabwo nongera. Sosite, Sosite, ko umurungi ntawe kibi wawe, kuba rwose uri wenyine ufite rugari, wazaretse iyi wikendi iza tukazirirwana mu rugo iwanyu, maze nkakwitaho, nkaguterera ipasi, nkakumesera, nkagusasira. Oya, oya, si ngombwa Matiri, ntabwo ari ngombwa. Ibyo bifite umukozi ubikora kandi muhemba neza, byose arabikora nta kibazo. Oya, ntabwo ari ngombwa pe, oya. Yego, ariko nta kuraza, nta nubwo agupfumbata nk'uko ngupfumbase, sibyo? Urabivugaho iki chéri? Urabyumva utenje tukabana iyi wikendi yose, wenda nkazaza kuwa gatanu nkataha kuwa mbere, ariko rwose nkagufata neza. Matiri. Karame. Umutima wanjye utaranyemerera kuryamana n'undi mugore mu buriri bw'umurungi. Ariko se kubera iki? Oya Matiri, ngomba kubaha uburiri bw'umugore wanjye. Murungi. Karame. Ngwino hano, icara, hari ibyo nshaka ko tuvugana. Murakoze. Umeze ute se Umurungi? Akazi karagenda neza. Za raporo ziri hafi kurangira, iki cyumweru kirarangira rwose mwazibonye. Umurungi, uzi neza ko atari raporo nshaka kukubaza. Rosalie, mbabarira ujye umbaza iby'akazi gusa, iby'ubuzima bwanjye bwite rwose ujye ubireka. Nta cyiza kirimo, nta gishya kirimo, mbese ni ibisanzwe. Umurungi, rwose urabizi ko nubwo nkuyobora mu kazi uri inshuti yanjye by'umwihariko. Iyo mbona ukuntu uhora wihebye witangiriye itama ubundi ukiyahuza akazi, numva agahinda kanyishe ni ukuri. None se ko ntacyo wabikoraho Rosalie? Oya, kirahari. Wagiye koko ko ibyabaye byabaye, kutasubiza iminsi inyuma igihe njye na Sositene twari dukundanye. Uri hafi kumara umwaka uvuye ku mugabo wawe, sibyo? Wenda we wumva ari mwinshi, ariko imyaka ugifite imbere yawe niyo myinshi cyane Umurungi, urumva? Agahinda kazaba karanyishe. Oya humura. Ni ukuri byananiye kubyakira pe. Hari ubwo nibaza niba ibyo Sositene yankorera ari ukuri cyangwa naba ndota. Ujye wumva ko atari wowe wenyine, ko abagore batandukanye bahura n'ibibazo nk'ibyo wahuye nabyo. Icyangombwa ni ukumenya kubyakira no guhindura ubuzima, ukumva ko utangiye ubuzima bushya, nawe ukabaho nk'umuntu mushya, si byo ma? Inama ungiriye ndazishimye Rosalie. Komera. Nzagerageza, ariko ntabwo byoroshye. Humura. Ni ukuva ku kazi njye na Chance tukigira mu kazu kacu. Umwana akambaza ibibazo bye bidashira kuri se. Yo, ndabyumva rwose. Mbese nkicwa n'agahinda nkabura icyo musubiza. Ubundi yasinzira nkigunga, nkisomera igitabo, nkareba filime. Ibibazo byandenga nabyo bikananira, nkajya mu buriri nkarira. Ndabizi ko ari kubaho Umurungi, ariko bigomba guhinduka. Wishyiremo ko bigomba guhinduka rwose, ko ugomba guha ubuzima bwawe undi murongo. Sositene umusige inyuma kure, yarakubabaje bihagije. Ubu rero wimwemerera ko akomeza kukwicira ubuzima. Yarabwishe bihagije, ntacyo nkiramira. Ibyabaye byarabaye, ariko byararangiye. Ugomba kumva ko ugomba kubaho mu munezero, ugahozwa, ukongera ugakunda Umurungi, ukongera ugakundwa. Ese ubwo byaba bimeze bitera? Umurungi, hari umuntu wagukunze. Ni ukuri hari umuntu wagukunze, ariko umwima umwanya ngo abikubwire, umwima amaso, kuko ushyira urukuta impande zawe zose ngo hatagira undi ubasha kukwinjirira mu mutima wawe. Aha, ubwo se ninde wankunze ko abashaka kuntesha umutwe batabura? Humura. Abagabo bapfa kubona umugore ari wenyine bakumva ko amayira afunguye. Ariko ivanemo ibyo bintu Umurungi, kandi ntiwumve ko abagabo bose ari babi. Jean Didier ni umuntu ugira ukuri, aragukunda kandi ntambeshya, yambwije ukuri. Umurungi, wikwiyica, ha Jean Didier umwanya aguhoze. Wibwiye ko ibikomere by'urukundo byakira nta rundi rukundo ruje ngo rukomore? Yego mana, ariko se Jean Didier, aha uriya nawe ntacika intege, yageze aho aza kukuririra. Uriya ko yaraje mu kazi aha, yarazanywe no gukunda. Ni inshuti yanjye, yambajije ibyawe, ambaza impamvu udashaka kumukunda. Umbabarire, byabaye ngombwa ko mubwiza ukuri. Nizere ko agiye kumpa amahoro, nizere ko wamwumvishije ko umutima wanjye utagikunda ukundi. Ngo aguhe amahoro? Ampa amahoro rwose. Ahubwo yiteguye guhinga uko ashoboye kose, maze nawe ukamukunda. Umurungi, wikwitesha ayo mahirwe sha, wikwitesha umugabo mwiza nka Jean Didier. Ndumva hari umuntu uje, mbaye ngiye. Ndumva hari umuntu uje. Karibu. Yewe, mumbabarire kuborogoya rwose, sinari nzi ko muri mu kanama. Jean Didier, tekereza ni ukuri, uzi ko twarimo kukuvuga di. N'ubundi baca umugani ngo iyo bavuga ikirura gihita gihingutse umurizo. Umurungi, kuko mfata nk'ikirura. Basi mbwira, mwamvugagaho ibyiza cyangwa ni ibibi? Ni ibanga ryanjye n'Umurungi di, kuki se ushaka kurimenya? Mbaye nsubiye mu biro Rosalie. Oya, have se Umurungi. Winciye utari wansobanurira ibyo mwamvugagaho. We rwose wigenda. Ko ntabyo umenya se urabishakira iki? Noneho kugira ngo mwice ikiru cyo kuganira ku muntu adahari, nimuze tujye gusangira ibya saa sita, dore amasaha y'ikiruhuko yarageze, si byo se? Ibyo nabyo cyangwa n'ubundi nibyo byakugenzaga Jean de Dieu? Nibyo byangenzaga. Nari kubatumira ariko kuko mwakosheje nimwe noneho muri bwishyure. Sawa, nicyo bisobanuye rwose. Ndemera ko amakosa ari ayanjye, ndishyura. Ntiwumva se? Jya gufunga ibiro tugende umurungi. Ntagire vuba ahubwo. Mumenye ko dufite iminota mike. Sosoma ni ubuziranenge n'ubuzima bwiza. Ko mfunguye kwikanga sosiyete? Murayi se ni wowe? Ni jyewe. Ewe buriya nari mu bitekerezo bya kure. Bigenze biteze niba abakiriya basohotse ahangaha bagutesheje umutwe? Nabyo uriya mudamu arantutse cyane ngo ntiyumvishe ukuntu natsinzwe urubanza rwe. Se bakagira imana we, ko abantu bajya bibwira ko abavoka turi imana, ubwo urabyumva ra? Akumva se ko niyo yaba ari mu makosa ugomba kumuburanira agatsinda, aburana n'amahugu. Arambwiye ngo nta yindi mpamvu natsinzwe, ngo azira ko ari umugore, ngo ngenzira abagore, ngo kuko natandukanye n'uwanjye, ngo ntabwo numva akababaro k'abagore, ngo numva ko abagabo aribo bafite ukuri buri gihe. Ntabwo byoroshye rwose. Niko sosite ubu bagiye kujya bahuza ibyawe wabayemo n'akazi kawe koko, kandi ntaho bihuriye. Reka nkubwire Murayi. Ndakumva rwose. Mfashe icyemezo cyo kutazongera kuburana imanza z'ubutane. Kubera iyo mpamvu se? Umukiriya uzajya uzana urubanza rw'ubutane angana, nzajya mukuyobora aho aba ari wowe ufata icyo kibazo cye. Niba ikubana byinshi uzaza n'izindi manza nzigufashe, n'ibyo kandi nta kundi ubwo nafashe icyemezo. Ariko se kubera iki sosite? Nuko yewe nubwo watanye n'umugore wawe ntibivuga ko ubumenyi bwawe mu bijyanye n'imibanire bwononekaye. Yego ariko si ngomba pe, ndabiretse pe, nabiretse rwose ubwo ngubwo. Reka nicare tuganire, reka nicare tuganire rwose. Igeza ku gatebe, reka nicara ahangaha tuganire. Muraye ndakumva rwose. Buryo ufite ikirezi ntamenya ko kera koko, ariko igihe wakibuze nibwo utangira kumva ko hari icyo ubura mu buzima bwawe. Nibyo rwose ndabona ko utanezerewe, ndabibona rwose. Kuva umurungi yagenda sosite warahindutse cyane cyane. Hari ubwo rero uza ku kazi wakonje umuntu akagira ngo wanyagiwe. Kuba njyenyine numva bitanyoroheye Muraye. Muraye nkumbuye umurungi. None se sosite uriya mukobwa se, ndavuga uriya musekereteri wa Matilda, nta gahunda umuteganyaho? Kamana ibyanyu noneho musa nk'abishyize ku mugaragaro. Ibyacu byaranyobeye kuko kwibagirwa umurungi byaranze neza neza. Ko Matilda agukunda cyane ra, umva aragushaka ye, aragushaka kandi azaruhuka umurongoye. Amaherezo nzamurongora ariko sinzanezerwa. Kubera iki se? Murayi ntacyo nguhishe pe. Ndakumva rwose. Matilda ntagera umurungi mu ntege. Nibyo. Icyo uwo murungi yasize mu mutima wanjye niyo Matilda yagira ate ntiyakiziba rwose. Ariko uriya mugore waramukundaga cyane Sositene we yagendera. Umurungi naramukundaga cyane nuko yampemukiye, akampemukira agatuma nananyerera kuri Matilda, yarangiza akabigira urwitwazo akigendera. Akabigira urwitwazo? Ariko umurungi hari umugore utagira ukwasa. Kuva noneho adahari ubu nibwo mbibona. Ndakumva kandi ibyo nanjye ndabyemera. Umurungi yari mwiza, yagiraga inseko nziza, yakiraga abashyitsi neza. Umva Sositene wari waramutomboye rwose. Yaba Imana yamugusubizaga pe. None se uko utavuga uko yitaga ku rugo rwe, uko yanyitagaho ngewe ubwanjye, niyo nabaga namubwiye nabi yarabyihanganiraga akarenzaho, akabyihanganira akanyereka inseko nziza. Ariko agiye gufata icyemezo, yagifashe rimwe kandi agifata ntunguye. Rimwe gusa ntibishoboka. Twari tumaze iminsi twaratonganye tutararana mu buriri. Nuko rero ijoro rimwe nigira kwa Matilda aramfata, dore ko yahoraga dukeka. Yego, yarabacungaga umunsi ku munsi. Nta jambo yambwiye, yararize gusa. Ubwo byaramunaniye kubyihanganira bambi. Oya, Murongi yagiraga umutima woroshye cyane, yararize gusa, ararira, bukeye ntiyajya ku kazi. Ubwo nanjye nihagararaho by'abagabo, nitwaza amakosa yari amaze iminsi nawe ankorera. Kurumva koko muranyumvira ibisenyi ngo none se kuki utasabye imbabazi? Sosite iyo uca bugufi ugasaba umugore wawe imbabazi. Ubwo nyine nagiye ku kazi, hanyuma ntashye nkavuyeho nsanga arimo arafunga amavarisi. Ubwo yari agiye gutaha iwabo. Ubwo nanjye ndasara umujinya uranyica, mvuga ibigambo byinshi, yeyeye, ngera aho ngaho nanirwa no kwifata mu kubita urushyi. Umva, warakoshije cyane sosite, warakoshije rwose. Hejuru y'amakosa yawe uramukubita koko. Uzi ko gukubita umugore wawe ari icyaha gikomeye. Ari umuntu nari nasaze, maze nawe ambwira amagambo yo kunsaza. Muraye nk'ubu nkangutse ngasanga Umurungi aryamye iruhande. Mana we, urumva rwose naba ameze nk'ubonekewe, kuko kuva yagenda numva nihebye. Matilda ntabasha kumunyibagiza, byaranyobeye mbese. None umwaka wose urashize, ugiye gushira tutabana. Kandi nubwo hari ibyo yampemukiye, ariko nawe waramuhemukiye. Ntabwo ugomba kuyibagiza sosite, ntuzabyiyibagize rwose, waramuhemukiye. Ibyo tubireke, twese twarakosheje. Gusa icyo nzi ni uko Umurungi atavuye ku mutima wanjye. Birumvikana, ku buryo numva mukumbuye cyane. Ariko rero sositene wasanga nawe agukumbuye, kuko njye inshuro nke nahuye nawe, nabonaga atishimye, yewe yaranananutse. Ubu rero yarananutse rwose bikimeze. Sinumva se ngo asigaye afite umugabo wamwinjiye. Ubu Murongi yanyibagiwe kera. Ariko rero niba bimeze bityo rero, nawe ugerageza kumwivanamo, kuko niba ubona mudashobora gusubirana ngo mwiyunge, ibyo mugomba kubivamo mugatangira ubuzima bushya. Buriya rero winjiye ndimo gutekereza umwana wanjye Chance. Kuva yajyana na nyina sindamubona, sindanamuvugisha no kuri telefone. Yo, ariko si ubwo kuko aho ngo uwo mwana ntagukumbura sosite. Wakagombye kuba waramusuye ukareba uko ameze, ukamuha minerivare, ukamugurira n'agakanzu ka papa arankunda. Yereka abana n'utundi duhenda abana, umwana bigatuma kuzirikana nka papa. Nyina ntabikunda. Ngaho da. Nkeka ko yanamunyangishije, ahubwo arimo kumukundisha uwo mugabo mushya basigaye bakururana. Ngaho da. Muraye, ubu ejo ni umunsi w'amavuko w'umwana wanjye Chance. Kuva yavuka twamukoreraga umunsi mukuru, none ndi kwibaza ukuntu bizagenda tutari kumwe bikanyobera. Umva mubwiye Sositene, gerageza, umva, gerageza nk'umuntu w'umugabo, koresha uko ushoboye kose urebe ko wakwifuriza umwana wawe umunsi mwiza. Ariko ubundi kuki udashobora kugura akado ngo ujye no kumureba? Unabonereho na nyina, urebe ko urukumbuzi rwagabanuka. Erega burya nta n'uwamenya, burya impamba y'umwana ikiza na nyina. Sositene rwose ibyo bireke. Ntibishoboka, ibyo ni ibiki urimo wa mukobwa we? Ntubibona se? Ninde ukubwiye kumanura ayo mafoto y'umugore wa musaza wanjye n'umukobwa we? Ariko kuki wigiza nka Nespera? Ubu se ko kwiyobeye ko mu minsi iri imbere azaba ari jyewe muramukazi wawe? Sinkuzi Matiri, sinkuzi nka fiyanse wa musaza wanjye. Icyo nzi gusa ni ukuri inshorekeye. Icyo nzi ni uko wasenyeye musaza wanjye, wibeshya ko uzasimbura umugore we Murungi muri uru rugo. Wintuka di, wintuke Spera. Singututse, nkuvuze ukuri. Uvuze ko nyiri urugo yapfuye niwe ubumwishe. Aha muri uru rugo urinde ku buryo washaka kumanura aya mafoto ya nyir'urugo. Nimara kuhamanika ayanjye nkayasimbuza aya, niho ubona ko mfite agaciro. Kandi ntunkanga abe na gato, ntuzanankanga rega. N'igihe nzaba ndi umugore wa musaza wawe sinzagutinya ibyo ubimenye, urumva? Namaze kubona kuri bene ba bagore babuza abaramukazi baba amahoro di. Nanjye mpa amahoro rero. Kuri nuko utyoma ngututse nte? Nushaka ugenda uhamagare Sositene maze akubwire niba hari na rimwe nigeze ngirana ikibazo n'umurungi. Umurungi naramukundaga kandi mbisubiremo, ntuzapfa umugeze mu ntege ubyumve. Ibyo ni wowe ubivuga, Sositene abibona ukundi. Yaramutaga akaza kundeba iwanjye. Sositene ntazagukunda nk'uko yakunze umurungi di. Ubibwirwa n'iki se? Ikindi kandi wikomeza kwibeshya cyane ukururuka kuri Sositene, kuko Sositene ni umugabo ufite umugore. Ese ubwo mu bwenge bwawe buke ujya wibuka ko Sositene ataratandukana n'umurungi? Nuko nari ntaramubwira ngo abikore, ariko kuva amanuye aya mafoto nkaba ngiye kuhashyira ayanjye, Sositene arahita yibagirwa umurungi burundu burundu. Uraseka. Ese kuki ari wowe ubyikorera? Kuki utareka Sositene ngo abe ari we ubikora niba agukunze? Ko nta gafoto kawe kari hano se? Mbe Matiri, wabuze n'ukugira inama di, nta n'inshuti ugira. Ntabwo ibyo bikureba. Ese niho urazi Bera? Karibu sheri. Ko nuvugana nabi na Matilda se habaye iki? Sositene, ndatunguwe cyane. Uzi ko nsanze uyu mukobwa yiha kumanura aya mafoto ya Murungi na Chance ngo amanike aye gusa? Cyangwa wibagiwe ko ahari urugo rwawe na Murungi? Sheri, rwose nayamanuye. None se ko Murungi yagutaye akigendera, amafoto aracyamara iki muri salo? Ikindi kandi ntiyari na mwiza cyane ku buryo yakomeza kuba umutako aho. Yeee, mbega noneho uratinyuka ugatukira umugore mu maso y'umugabo we? Umugore yishakiye ubwe akamukwa, umugore wamubyariye umwana mwiza Chance, ukamutukira mu maso ye nk'aho amurambagiza yari impumyi. Yes Bera, wirakara. Ko byari bikwiye ko tumanura amafoto y'umurungi hano. Ingorate sheri, byari bikwiye. Ahubwo ntakwiye kuba narabikoze kera. Mpamva umurungi aracyamara icyaha se? Nabigukoreye. Katagira umugore wanjye amafoto yaracyamara icyaha. Nabigukoreye. Niba ari ukubyifuza, reka mfate aya mafoto y'umurungi nyitwarire ndetse n'ay'ubukwe bwanyu. Akira nayo. Kuko kuri njye umurungi azakomeza abe muramukazi wanjye. Uko ubyifuza rwose, genda yakira twara. Umumera niri mu nguni sheri, umumere. Jyana. Yamenya jyane. Ahubwo ni amahirwe kuko nari ngiye kuyatwika. Naho Chance nawe ntakira umwana wawe amafoto ye nyitwarire. Oya, amafoto ya Chance yarekera aho ngaho, nasubire mu mwanya wayo. Ariko umva, reka nkubwire, ayo ngayo yose ari kumwe na nyina yatware yose, yatwara nayatware rwose, twara sinyashaka kuyabona, nayatwara. Ngaho wirakara sheri, wirakara ni ukuri. Ndabizi ko uriya mugore yakubabaje, ariko ihangane, sibyo? Ngiye kumanika amafoto yanjye ahari ay'uriya mugore waguhemukiye, maze ujye undeba kasurire kongere kabe. No, nta mafoto nshaka muri iyi nzu. Ngwiki? Yaba yawe cyangwa y'umurungi, nta mafoto nshaka. Kandi nta n'umuntu n'umwe nshaka kongera kumva mvugisha. Mwese muce hano mutahe. N'ubundi sinarinje ntinda, gusa narinje kukwibutsa ko uyu munsi ari anniversaire ya Chance, yujuje imyaka 8. Ntabwo ujya kureba umwana wawe se? Zirumuze ni ivuriro ry'icyitegererezo rikungahaye ku miti gakondo ivuguruye. Nk'uko bisanzwe tuvura indwara zananiranye ahandi, harimo na amibe n'ibikonoshwa byayo, bivurwa n'umuti twakoze wamamaye witwa Rubagantare. Dukorera i Kigali ku Muhima, haruguru y'ahahoze isoko ryashewe, ni muri etaje y'ubururu hejuru y'amasaro yo kwa Monika ugera Furesheri. I Musanze ho ni ku isoko ry'ibiribwa hanze ku muryango wa 69, naho i Rubavu ni muri gare ya Gisenyi ku muryango wa 14. Hari ibindi wumva. wumva wadusobanuza, waduhamagara kuri telefoni zigendanwa 0784647166 cyangwa se kuri 0784647369. Watubona kandi kuri imeyili yacu info@zirumuze.com cyangwa se kuri webusayiti yacu w3.zirumuze.com. Zirumuze we waziye igihe. Rwanda hafi yawe. Oh, Chance, ese waje kwihisha ahangaha wenyine urarira? Ihorere mama, ihorere. Chance. Karame. Kuki waje kwigunga aha wenyine mwana wa? Ntabwo nshaka kujya muri salo. Chance, niki cyaguteye agahinda mwana wa? Uyu ni umunsi wa anniversaire yawe. Abana b'inshuti zayo baje bakuzaniye amagifuti, none wabasubiza kwigunga. Kuki mwana wa? Kuki koko? Kuki mwana wa? Ndashaka kwigumira aha mu cyumba. Ngaho rero mbwira igitumye urira. Ninde wakubabaje Chance? Mama, ntabwo nshaka kujya gukatakata. Kubera iki se? Nkumbuye papa mama. Ni ubwa mbere ngize birthday data adahari ngo ampe gift. Chance, sheri, ihangane mwana wa. Dadi turaza kumutelefona maze umusuhuze. Kandi humura, humura nubwo dada adahari, nzi neza ko yagukundaga. Akwibuka kandi agutekereza. Sibyo mwana wa? None se kuki ataza kudusura? Kuki ataje muri birthday yanjye? Chance, ntiwamenya impamvu dada ataje. Ariko icyo ugomba kumenya ni uko dada agukunda. Sibyo? Dada aragukunda. Ngaho haguruka usanga abandi bana batababara. Sibyo Chance? Abandi bana baje mu munsi mukuru wawe, rwose wibababaza. Tugende rero. Reka nguhanagure neza. Kandi ntibamenye ko warize. Ujye uba intwari mwana wanjye wo kumbabaza. Urabizi ko nanjye mba mfite agahinda kenshi. Mbabara mama, sinzongera kurira. Ntuzongere kurira rwose. Gusa nuko nkumbuye papa, nkumbuye dada. Ndabizi rwose ko mukumbuye mwana wanjye. Ariko ugomba kuba intwari. Urumva? Reka tugende. Twumvikane. Chance araje. Uyu munsi wa anniversaire ye agiye kubabwira akajambo keza. Akajambo k'uyu munsi mukuru we. Icyo yifuza. Maze narangiza mu muririmbire, maze akate gato musangire. Sibyo? Mwihangane gato ndumva tubonye abashyitsi mbanze mbafungurire. Chance, happy birthday. Happy birthday. Chance, happy birthday. Akira nkuzaniye. Siko? Akira kado nanjye nkuzaniye Chance. Akira mama. Murakoze. Murakoze cyane Rosalie. Nawe Jean Dodi. Murakoze namwe. Nimukomeze mwicare. Murakoze. Musanze yaragiye kutubwira akajambo keza ko kuri uyu munsi. Birumvikana. Ubundi agakata gato twese tukamuririmbira. Aho mbega byiza, ni byiza pe. Ahubwo tuziye igihe. Sibyo Jean Dodier? Twabaze neza cyane rwose. Ahubwo twe tugiye guhomba kubona aho Chance akata gato. Tuziye igihe rwose. Ngaho Chance, tubwira ijambo ryawe ry'umunsi mukuru. Dore wujuje kandi imyaka 8. Ese. Abana, utege amatwi Chance. Muceceke twumve ariko. Muceceke twumve Chance rwose. Ijambo ryanjye ni ndifuza ko na papa yaba yari aha mu munsi mukuru wanjye turi kumwe. Ubwo nyine inshuti zanjye zose zimaze kumenya ko dukundana, kandi bose baragushima cyane ni ukuri. Muri make bose bambwira ko natomboye. Sosite, tekereza ko tuzabana ryari? Sosite, sheri. Utike matiri. Mana yanjye. Hakuze uko amaze akanya nivugisha nibwira ngo uranyumva. Wari uri mu biki Sosite? Matiri, Ba wihanganye, hari uwo ngiye kuvugisha, ndaje. Ihangane. Utariye koko? Ihangane. Umurongi, ndabona utarataye igihe cyawe di. Sositene. Yewe, ndabona ko wihutiye guhita unsimbuza undi mugabo. Niko ye, ese iyo uvugisha ukuri ko ari cyo wowe wari ugambiriye ra? Ubusa ntugaragaye, warajyaga wigira umutagatifu, wigira nyoni nyinshi, umumarayika, ngo mama arakubeshyera. Harewe. Jean Dodi, uyu niwe wari umugabo wanjye, ni Papa Chance. Urabona uko namukubwiye ntacyo nabeshye. Kuba yari umugabo wawe se bivuga ko agomba kukubahuka, akagusanga muri resitora urimo kurya akagutuka, cyangwa n'injye ashaka? Ceceka nawe, ntacyo ufite kuvuga. Ntugomba kwivanga mu bibazo byanjye n'umugore wanjye. Ndakumenyesha ko ntagira umugore wawe. Uri uwande? Tumaze umwaka n'igice tutabana, nta jambo ukimfiteho rero. Si ibyo se. Naguhaye amahoro ngusigira Matilda wawe, ngo uriya musanga undeke njye nibereho mu Ntagende rwose. Menyesha ko Avanga. ibyo urimo kuvuga byose ari ubusa. Imbere y'amategeko uracyari umugore wanjye wemewe. Njye ariko ndabona ibi bintu ari ukurengera rwose. Umva, reka nkubwire Murungi, haguruka twigendere rwose, kuko ndumva ntabasha kwihanganira amagambo uyu mugabo arimo kuza avuga gura. Ntuntuke wa mugabo we, ntuntuke. Oya, ntabwo Kandi mbyumva rwose. ntiwibeshye ko uyu Murungi njyewe nkimukeneye, sinkimukeneye. Ngaho jyana uzatware. Nanjye singukeneye na gato, nagusize nkureba di. Ahubwo njyewe ndibaza ikibazo gitumye ananirwa kurya akaza gutera amahane hano. Kuba usigaye wifitiye inshuti yawe bimubabaje he? Cyane cyane ko hariya nawe yicaranye n'inshoreke. Si ibyo. Ariyo nayo yadusenye. Ndakumenyesha ko ntazihanganira kubona witwara uko wiboneye. Njyewe nakwihanganira kuko ubona wiyandarika. Wajya wiza gutera amatiku aha ngaha. Wirirwa usohokana n'abahehe n'abahehe. Aramase. Wowe umenye ko uri nyina w'abana banjye, wowe ngo wabimenye. Ayiwe, ugira umwana harya? Bambe nibutse ko wamporaga ko ntabyara undi mwana, hanyuma siriya nkumi imaze kukubyarira bangahe da? Uwo mvu Murungi, tega amatwi nkubwire, mbabarira wivuga nabi, hatagira n'umuntu ukumva aha ngaha muri resitora uterana amagambo n'uriya musazi. Umusazi ni nde? Wa mugani nibyo. Umusazi ni nde? Sositene ntakwiye ko mfusha umwuka wanjye gusa muvugishe. Twigendere. Faya, twigendere. Rwose. Umusenzi gusa, urambonera mwohoye, ni mwohoye rero. Urambonera koko? Urambonera? Ariko si ubwo wowe urumva byari ngombwa kureka ibiryo byawe ukajya kuvugisha uriya mugore? Uzi ko uzi kwisuzuguza? Sha, iyo amaze akubwira ngo ntuyoge, nawe yasubiza ko nta mbyiro ufite. Ariko njye nibaza umuntu icyo wari waramukunzemo kikanyobera, si ukuntu ari mubi ye. Ceceka, ceceka, nta bitekerezo musabye kongera ku bimaze kuba. Kandi Umurungi umufashe hasi. Haguruka dutahe, ndetse haguruka tugende. Ujya hehe? Ujya hehe utariye? Ndakubwiye Kandi ngo nanjye ibyanjye sindabimara. Njye nakubwiye ngo haguruka tugende, nta Ariko se magambo winkurubana? Nta magambo, tugende cyangwa Ariko ubyikorere. se ndeka utatuma ngwira intebe. Ariko njyewe rwose sinumva ukuntu umuntu njye ashobora kugutesha umutwe bigeze aho ngaho. Tugende cyangwa usigare. Ndakura ariko ndijyana. Sha, igihe uhereye unaniwe kurya rega ukajya umwibonekeza n'imbere, umubwira ibyo atitayeho. Amagambo ni ayiki? Ndekura, ndekura. Rero ubwo aragutaye arigendeye, utangiye kuzana umujinya uwontura. Sha, none tugiye tutanariye. Wowe kuva wowe wanamubona ntiwigeze unatamira n'ikintu na Ariko se kimwe. tugende. Ariko se w'inkurubana? Sha. Matilda, ndavuze ngo jya mu modoka tugende. W'inkurubana, ndijyana. Jya mu modoka tugende. Ariko se urihutishwa n'iki? Sha, ushaka kubakurikira cyangwa? Sha, ese ni iki kigusajije aka kanya? Ni ishyari ugize rero kuko ubonye ko ari kumwe n'uriya mugabo mwiza. Nubwo mwatanye rwose, ngewe mbona utifuza ko hari umugabo n'umwe umwengera. Vugisha ukora iki se? Matilda, Matilda. Ndakura, ndijyana se. Amahoro, amahoro. Ngo amahoro se? Gabanyaho disikuru zawe, gabanya ayo magambo, cyangwa umbwire iki kimodoka nyikubite mu ipironi. Ego Mana nyagasani, aho kusi ushaka kunyica? Ushaka kunyicara? Gabanya amagambo rero. Ariko ubwo ni umurungi nzira cyangwa sosite? Ngewe maze kurambirwa guhora nsuzugurwa ngo ni inshoreke yawe. Bingeza aha, bingeza aha. Nakubwiye ngo winsakuriza, Sha. kuko nawe uri kunyongerera ibibazo. Gabanya amagambo. Sositeni. Njyewe ndarambiwe, nongere mbigusubiremo, ndarambiwe. Urarambiwe. Ibintu ni bibiri, urumva? Niba wumva ugikunda Umurongi, nugera ku cyapa uhagarare, mve muri iyi modoka yawe, uranyumva? Niba kandi ari njyewe ukunda, fata icyemezo cyo gutandukana burundu na Murongi imbere y'amategeko, maze abe ari igihe urongora. Siki. Ngayanagure chérie, ihangane rwose, wite umutwe kubera uriya mugabo utanabukwiye rwose, mbabarira kandi. Mbabarire Jean Dodi, ibintu byambayeho byantunguye cyane. Byagutunguye se kandi? Kuva nava iwe nari ntaramuca iryera, arangije ngo hejuru ambwira amagambo mabi kuriya koko. Umurongi, uretse kukubaha ubundi numvaga nakubita uriya mugabo iyo mu majigo, kuko yanteye umujinya cyane rwose, ushaka kubyumva kandi. Njye byanyibukije ibintu byinshi cyane ntari nagitekerezaho. Wikongerera kubitekereza. Ibikomere yanteye byongeye birafunguka. Waretse nkaguhoza, mbabarira ni ukuri, waretse nkakurongora nkakwibagiza ibyo byose, kandi ko nzakubera umugabo mwiza, wambabariye ni ukuri. Umva Jean Dodi, uri umuntu mwiza pe, ariko ubyumbwira ntibishoboka, kuva kera naraguhakaniye. Nta kidashoboka, ariko ntiwagumya kubaho gutya wigunze, nubwo nsigaye ngerageza kukuba hafi, ariko nyemerera ijoro uraze maze ukubwe neza, sibyo? Kuki wiyica wihora ikigo? Mbabarira unsubize, ntiwabonye ko umugabo wawe yifitiye inkumi yo kumuhoza? Uriya mukobwa barasangamo ni uwa kera rwose, kandi njye sinakora sinakwitwara nabi, mfite n'umwana w'umukobwa ngomba guha uburere bwiza n'urugero rwiza. Nzagufasha kumurera, urumva? Mubere se, mwiteho, urumva? Urabizi ukuntu ngukunda Umurongi, uri na chance ntacyo muzamburana. Ndabizi ko nkubera umwana mubi Jado, ndakubabaza. Ntacyo nkubabarira Umurongi, ndabizi ko wakomeretse cyane, urumva? Ndabizirikana pe, nzi ko n'impamvu utajya umbwira ko nkunda ari ibikomere ugifite, urumva? Umurongi, mbabarira unyemerere umbere umugore, nzi neza ko nitubana uzahita unkunda. Wibagiwe ko imbere y'amategeko nkiri umugore wa Sositene koko Jean Dodi? Ndabizi. Urumva naba umugore wawe gute koko? Umva reka nkubwire, wowe jya kwaka gatanya, nta kundi uzagenda ubisabe Sositene mutandukane, kandi azabikwemerera ngo abashe kurongora iriya nkumi bari kumwe, urumva? Maze natwe dusezerane Umurongi, nitubana urukundo ruzaza, uzankunda ndabizi, uremeye? Ubu ntacyo nahita ngusubiza Jean Dodi. Kubera iki? Nzabanza mbitekerezeho, mbanze mvugane na Sositene, niho nzaguha igisubizo. Naho igihe cyose nkiri umugore w'umugabo nta burenganzira mfite bwo kugira icyo mvuga. Murungi, wageze umunsi muremure none, ngaho reka ntahe, nta hejuru kandi uryame uruhuke, sibyo? Nibyo, urakoze Jean Dodi. Bayi, singuherekeje dore byabaye mu gicuku cyane. Bayisha, bizu, urote byiza, turi kumwe. Ngaho genda. Wanjye kandi, sibyo? Kuki rwose nkomeza kubabaza Jean Dodi kandi ankunda? Ariko se mubeshye ko mukunda kandi mu mutima wanjye hakibamo Sositene? Aho sinkeneye umugabo wo kumpoza. Kwahise agaruka se yibagiwe ikibuga. Se ni wowe? Ni njyewe njyenyine. Niko Sositene, ni gute utinyuka nyuma y'amagambo mabi wambwira imbere y'inshuti yanjye ukaba ujanira ijoro? Ntacyo umara ngaho, sohoka sohoka sohoka. Singerose uriya mugabo agenda. Mbega amasaha narindiriye mu modoka ncunga ko agenda we. Kuki koko umpemukira winjiza abandi bagabo koko Murongi? Ariko Sositene, haguruka utahe, ndabona wananyweye inzoga, singukeneye rwose mu rugo rwanjye, naguhaye amahoro nanjye mpa amahoro. Oya ntaho ngerega. Uragenda da. Iri joro ndararana nawe, ndararana n'umugore wanjye w'isezerano, urumva? Ntabwo nzajya ntuma abandi banyonera ntunuye amaso ndaho ngaho ndeba gusa. Ugira isoni nke, uzi ko wasaze Sositene? Ni gute watinyuka kuvuga ngo uje kurara hano koko? Iri joro ni wowe turarana rega, nta wundi. Uri umugore wanjye kandi sinakwibagiwe. Enda ahubwo nyegera umurongi. Enda sha, icara ahangaha, ngwino niyibutse agahumuro kawe keza, mugore mwiza. Ariko si ubu koko we ntiwari unkumbuye koko? Sosite, ndakubwiye ngo wasaze. Si wowe se wansajije, hari uwundi? Ko mbona wubitse umutwe mu bitabo se, wananiwe? Nzi ngo ufashe kubipanga amatiri. Oh, Mana yanjye, ese ni wowe Murayi? Mana yanjye, siko nkanze, sinari nzi ko ibiro bifunguye rwose. Sha, ukuntu wazindutse, umenya waraye udasinziriye rwose. Aha ubivuze ukuri rwose, naraye ntasinziriye pe. Waraye udasinziriye? Reka nzumvire nkura agatebe hano mbwire. Wicare neza katagugusha. Matilda rero, urabizi ko abavoka turi nk'abaganga. Ndabizi. Tuzi gutega amatwi, tugira ibanga kandi tujya inama. Ngaho mbwira ikibazo ufite, ndakumva, mbwira rwose. Urakoze Murayi, nibyo koko kuganira nawe biranduhura. Nibyo rwose, ndakumva. Ariko se Matiri, ni Sositene? Yego, ni Sositene rwose. Ni ukuri bye byaranyobeye pe, ameze nk'umusazi neza neza. Ntibishoboka. Aherutse kubona wari umugore we yisohokane n'undi mugabo, nuko aba ataye umutwe anyura igitaraganya agenda, nabwo ambwira nabi. Mva rero, ihangane rwose, buriya Sositene ugomba kumwumva. Sositene yarakomeretse. Ndabizi. Reka buriya ntabwo byoroshye kubura umugore wawe, kubura urukundo rwawe rwa mbere, ariko wenda azagera ahamenyere. None se niyo mpamvu amutaza koko? Oya Matire, rwose ibyo ntabwo nabimenya, simbizi pe. Ariko rero wazamubwira mukabiganiraho. Sha, naramubwiye ngo yake gatanya tubane cyangwa dutandukane. Nuko se none ngo bimeze bite nyine? Yakubwiye ngo iki? Nyine yemeye kuzashaka umugore bakabiganira, bakareba uko bakwaka gatanya nyine, bitabaye ibintu birebire byo guterana amagambo, ahasigaye tugasezerana. Ntiwumva se? Sinumva se ahubwo ugize amahirwe. Yego, ariko Sositene rwose yarahindutse cyane. Nk'iki cyumweru cyose kuva yabona uwo mugore we nta kigeri wanjye habe na gato. Urabizi ko iwe yarahiye ngo ntawe azararana nawe mu buriri bw'uwo mugore we, ariko nanjye arimo arampunga rwose. Umva Matiri, wowe uzamwegere muganire wumve ikibimutera. Murayi, ndakumva cyane rwose. Wowe koko iyo ubona uko ibintu bimeze, ubona hari amahirwe mfitanye na Sositene? Amahirwe? Ubona koko niyo twanabana tuzabaho turi urugo runezerewe. Ariko se Matiri, kuki ufite ubwoba? Ubwoba ni ubwiki? Ni ukuri kose mbona Sositene ashobora kuba agikunda umugore we wa mbere. Sinzi iby'umurungi yamuhaye pe. Oya wowe wirira tuza, wirira tuza. Rega ntabwo byoroshye gukunda n'umuntu wakomeretse. Nanjye birankomeretse. Nawe ujye ugerageza Sositene umutware buhoro buhoro, umworohere. Kandi nimunabana uzamenye ko hari ibintu ugomba kwihanganira. Cyangwa se uzaza cyangwa ngo nyine, cyangwa nawe uzishakira undi musore. Ariko se ubundi Matiri, wowe ubona utariyiciye ubuzima, ko hari umwana w'umukobwa kutari mubi, ni gute wagiye gukuruka ku mugabo ufite umugore, ukagira naho impamvu yo gutana kwabo, ugatandukanya umugore n'umugabo basezeranye? Murayi, ndakumva yewe. Nuko umfata nk'umuhemu. Yewe nzi ko wasenye urugo rw'abandi, mbabarira, ariko kandi nzi ko nawe urimo wihemukira, nawe nzi ko wihemukira, uriyicira ubuzima, urata igihe cyawe ku mugabo imbere y'amategeko ugifite umugore, nawe kandi wemera kubona ko yitwara nk'ugikunda umugore we wa mbere, kandi ntawe wamenya ibyo babanye. Ibyo byihorere Murayi, nkunda Sositene kandi bigeze kure nta garuriro. Ngaho ubone chance rero, nzabona wenda mubana, nanjye nifuza ko mwatera imbere. Aha, ese tuzaba twabanye na Murungi uri hariya? Ahantu haratuje, niba ari uko ari ku cyumweru. Nta bantu benshi bahari. Nibyo ni ukuri, nubwo ntaherukaga ndabona hakiri heza cyane. None se Umurungi, yego ko ese ko wabuze ndi? Shago dasi, nakwibagiwe ni ukuri, gusa naragiye mperanwa n'akazi. Uzi ko Rozalina ariwe wajyaga ambwira amakuru yawe ma, akambwira ukuntu yabuze akazi ngo udatekereza Sositene. Aha, maze dore impamvu nguhunga goda, ntikanuma nkamara igihe ntakugeraho, niyo nta yindi. Iyihe se Umurungi? Ndabizi uhora umbwira Sositene, unserereza ngo ndacyamukunda. Kuki Sositene utamwibagirwa? Reka nkubwire, na n'ubu nabigusubiramo ko uwitwa Sositene akigukunda, ahubwo agiye gusazwa n'ishyari ngo hari umugabo usigaye gusohokana. Ibyo pe, na Sositene yaratubonanye. Nyihera neza iby'uwo mugabo nyawe, yaba afite gahunda se? Gahunda arayifite cyane, ikibazo ni njye ndacyari umugore wa Sositene imbere y'amategeko, ariko kandi ntakubeshye goda, Sositene nanjye ntaramva ku mutima. Ibyo uvuga ntiwibeshye. Ibyanyu namwe biteye icyo n'icyo ni ukuri. Ubwo muzagumya mubeho buri wese ku ruhande rwe mu gahinda kandi mukundana koko? Ubundi se navuye kwa Sositene ntamukunda, gusa nuko kubana nawe byari bitagishobotse, ntanakibasha no kwihangana. Ndabyumva. Ku buryo ubwo da nafashe icyemezo gikomeye. Icyemezo cy'iyo Murungi? Icyemezo cyo kujya kwaka gatanya mu rukiko, ubundi nkazibanira na Jean Dodiyo nkunda. Jean Dodiyo ni uwo mugabo mbese? Yo, muzabana gute se kandi ugikunda Sositene disi? Bizagera aho binshiremo ni ukuri. Wa mugani se nintaha Jean Dodiyo umwanya wo kwinjira mu buzima bwanjye, azanyomora ati ngo nyiri ibisazi Sositene yanteye. Oh, nta kundi rwose. None se ko we na Sositene munaniye, ko mwanze kwiyunga ngo musubirane, ngire nte ko? Goda, bifata uko biri. Icyemezo namaze kugifata. Ikihe se kandi? Naho ubundi nazasara. Hari ikintu rero ntakubwiye. Iki se? Ariko usigaye umisha ibintu nawe. Goda, ndakumva. Wari uzi ko Sositene aherutse kugera iwanjye? Kereka ye, yarashyize aza kugusura se no kureba umwana? Aha, ibyari bimuzanye ko ari sipesiyarira. Ni ishyari ryari ryamushajije nta kindi. Riramushyigura, mbona yinjiye iwanjye mu gicuku. Bime neza rero. Nyine uwo munsi ambonana na Jean Dodier dusangira, yaraje n'umujinya mwinshi arantuka, maze duhita tumuhunga turitahira. Nuko sinari nzi niba azi n'aho ntuye, ngiye kumva nuva mu gicuku arakomanze. Yababa we, mfunguye mbona niwe. Yababa we. Goda, iryo joro Sositene yanze gutaha, ntakubeshye kandi nanjye sinifuzaga ko ataha. Wimbeshye, mwararanye buracya? Cyane rwose, kandi namerewe neza. Kuva nava iwe nta wundi mugabo nigeze mbonana nawe. Ariko Sositene yaravuze ngo ndarara, ni ukuri Goda mbura imbaraga zo kumuhakanira. Ndumiwe ni ukuri, nta kindi narenzaho pe. Sinakubwiye ngo iby'abagabo n'abagore ntihakagire ubyishinga. Uriya muntu muracyakundana? Kuva icyo gihe sindongera no kumubona. Gusa ngomba kumushaka tukajya mu rukiko tugatandukana ku neza. Yumvira kandi. Kuko ntakundanye n'undi ngo nibagirwe Sositene, nazasaza nabi. Oh, ibyo wongewe se ko bibabaje. Maze nibwira ko ibintu byanyu bigiye gusubira ku murongo. Ndakubonye numva ntagenda ntakubwiye icyo ngutekerezaho madamu. Kivugo ugende. Uyu se ninde Umurungi? Amva nawe, ni ya nshoreke ya Sositene. Uyu niwe Matilda numva. Mbega agahinda k'umukobwa. Umva, ngewe ntabwo ndi inshoreke ya Sositene, muranyumva? Ndi fiyanse we. Ndi fiyanse we, no mu minsi mikeya turaho tubana. Ahubwo igihe mwakururukaniye nibwiraga ko umaze kumubyarira nka kabiri. Ahubwo gatanu. Ngaho genda se, uzagira urugo ruhire. Nibyo rero nari nje kukubwira. Urumva? Sositene wamusize umureba, ubu ni fiyanse wanjye, mushyire hasi. Urumva? Reka gukomeza kumutesha umutwe kuko ntakikwitayeho rwose. Ambo? Muko, uzaba no gutukana cyangwa vahagenda ntabwo ntukana. Vahagenda. Ntabwo ntukana. Mwihorere Goda, mwihorere twikomereze ikiganiro. Avuge narambirwa aragiye. Oya nibyo nakubwira. Yewe ntiyantesha igihe cyane. Ako nta n'impamvu yo kudutesha igihe. Urabona ko yamanjiriwe, niyo mpamvu aje gutukana. Nagenda. No gukangata ngo ne. Ndagiye nyine. Genda. Ubwo se urabona uri uwuhe ahubwo? Kandi ndabona nkuzi. Oya, nzi hehe se? Mama da. Nzi hehe? Harabona ko ubonye na Murungi. Na Murungi? Ye? Nanjye ndi fiyanse wa Sositene. Nitwa Matilda. Ah, ok, ni byiza. Noneho ngewe nitwa Jean Dodier. Waje umuherekeje rero hano ku rukiko? Umva nawe, numva yari kwizana aje kuburana. He, wamuherekeje, ndabyumva. Ariko apfa kumara gusinyira agatanya, tuhite dutangira gupanga ubukwe bwacu. Yewe, nanjye naje mperekeje Umurungi. Mbese ni ibibazo bimwe nk'ibyawe, ariko Umurungi namara gutana na Sositene, turahita dupanga iki? Ubukwe. Nagere riko bimeze nda. Sositene rero tumaranye igihe. Wumva se? Ahubwo twaratinze. Yewe, ndumva mukundana cyane, si byo se? Yewe, ni Imana izi ibyayo. Aha, yewe, ni Imana izabijyamo, nta kundi. Ko ni Imana izabijyamo? Rwose. Ko numva wihebye se, bimeze bite kandi? Yewe, uko bucya nuko bwira ngenda ndushaho kumuyoberwa neza neza. Oya, reka, ibintu uvuga ntabwo mbyumva rwose. Kubera iki se kandi? Aho warushijeho kumumenya? Ni nk'umuremana, agenda ahinduka pe, agenda ahinduka cyane. Mbona atakishimye, ubundi akambwira nabi. Ntabwo byumvikana. Nkeka ko atari ibintu byoroshye, hari urugamba ruri imbere. Hari urugamba ruri imbere rwose. Nawe se hari ibyo ujya ubona bidasanzwe kuri Umurungi? Cyane rwose. Reka nkubwire, Umurungi ni umugore mwiza pe, ndamukunda kandi ndamwubaha, ariko nkeka ko atigeze ahanagura Sositene mu mutima we. Yego nyine, wenda nizera ko nitumara kubana azagenda buhoro buhoro ahinduka akankunda, ariko sha. Nubwo nibaza niba Sositene atandongoye, kuko nta wundi mukobwa bakururana bikanyobera. Tekereza ni ukuri. Cyangwa se atari uko mwihambiraho, ibyo ndabibona ko atankunda rwose. Matiri. Karame. Ariko none twaba turimo twishyira mu bibazo, dusanga abantu batadukunda, bafite ibikomere bikomeye mu mitima yabo. Reba nk'ubu kuva Sositene yambwira ko Umurungi bumvikanye ko bagiye gutandukana, yatangiye guhinduka akanshihura nabi cyane. Aho rero nyumvire. Ngewe noneho kuva Umurungi yamara kubona itariki yo kuza nyine aha ku rukiko, urumva ntakivuga pe, yaracecetse burundu. Nawe se? Ava ku kazi ubundi akajya mu buriri akarira. Yego Yezu. Pe, amashuka akayuzuza. Mbese narayobewe pe rwose. Witwa Sositene we rero ni urundi rwego. Ntakirya, ntakize gukora, ahubwo njya kumureba agasanga ashaka kwiyahuza inzoga gusa. Yewe, njye ntakinkeneye rwose. Ibi bintu ni ibyo kwigwaho pe. Ariko Jean Dodi, hari ikintu natekereje. Ngo watekereje iki cy'ubwo? Njya ntekereza ko Sositene agikunda umugore we. Ntabyo byashoboka. Ni nawe arwaye, nta kabuza. Umuntu ni mugari. Ni nako gahinda arwaye rwose. Kuba rero agiye gusinyira agatanya, ni nk'aho azaba yiteye icyuma mu mutima. Ibyo wikwiriye kuvunika byo narabibonye, nta nubwo nanabishidikanyaho pe, kuko nabonye ukuntu Sositene afuha kuko yabonye asangira n'Umurungi, ubundi akananirwa kurya akaza gutukana. Mbona ko nta kindi kimukoresha uretse urukundo. Kandi ubona n'Umurungi kimukunda. None atamukunda amaze igihe arwajwe n'iki, ahungabanijwe n'iki? Jean Dodi, uzi n'ibindi? Ndakumva. Baba abantu twakunze turabafite cyangwa turarota? Ubwo bagiye gutana, reka tuzagerageze nyuma turebe ko twabibagiza urukundo rwabo rwa mbere, nta kindi. Nta n'umutima nifitiye. Ntakunda ariko. Kuri sinjye urota basohotse mu rukiko bakatubwira ko bamaze gusinyira agatanya. Ahasigaye urugamba rutangire. Mva. Urumva? Kuko kubeshya ni kubi. Urankurikira? Ndakumva. Gukunda bariya bantu babiri ntabwo byoroshye na gato. Urankurikira? Ndakumva rwose. Ni urugamba tugomba kurwana dushikamye kandi. Umva, njyewe niyemeje kururwana. Njyewe narabyiyemeje. Ahubwo se wowe Jean Dodi? None se uri imyozi biki Umurungi? Njye ndibaza ngo turategereza na ryari? Igihe twicariye hano, perezida w'urukiko araza ryari ngo yunge ibyo yunga? Ariko isaha baduhaye ntiragera, hasigaye akanya gato, reka twihangane, sibyo? Harya ibi ni ngombwa cyo kubanza kutwunga? Mbwira wowe uzi iby'amategeko, kuki ubu ngubu bari mu kudutesha igihe? Ni ngombwa cyane, Umurungi, erega ni itegeko. Mbere y'uko umugore n'umugabo batangira kuburana agatanya, perezida w'urukiko abanza kubahuza, akagerageza kubunga, noneho byananirana urubanza rugakomeza. Ubu se aratwunga iki? Twarananiwe kwikemurira ibibazo byacu turi abantu bakuru. Arafata se siparada arapfuke ku bikomere wanteye, cyangwa pomada nkande ngo nkunde niyunge nawe? Ese kuvuga ibikomere naguteye, kuki wowe wibagirwa ibyo wanteye, Umurungi? Kuki ubyibagirwa? Bivuge, vuga rwose, nakugize ntengewe. Na n'ubu ukinkomeretsa, ugatinyuka ukaza no ku rukiko uherekejwe n'uriya mugabo wawe. Kuko kuki ugumya kuntera icyuma mu mutima, Umurungi? Kuki koko? Jean Dodi yakugeza ati ko tutakibana, ko nawe ufite Matilda idasa naho yabaye umugore wawe, kandi ko yaranaguherekeje. Ariko ujya wibuka ukuntu wancaga inyuma, Sosite? Koko buriya wabikoreraga iki koko? Uzi ukuntu nagukundaga. Ndabizi ko naguhemukiye, Umurungi, gusa mbabarira rwose, nitunatandukana tujye duhura unsuhuze, sibyo? Sosite, mbabarira njye nkwibariza ikibazo kimwe. Nanjye mbabarira nkwibariza ikibazo kimwe. Ni ku Murungi, uriya mugabo uramukunda? Ku Mana yanjye we! Aha ntunambaze amakuru y'umwana wawe, ahubwo ukambaza y'uriya mugabo Jean Dodiye. Mupfa iki koko? Kujya kuba mu mutwe. Dupfa ko ankorera ku mugore, dupfa ko muhorana, dupfa ko agiye kuzakuntwara, ariko nanjye ntabwo nzabyihanganira. Ko ufite Matilda unshakaho iki? Ko mu gihe gito tugiye gutana njye nawe. Matilda sinigeze na rimwe mukunda nk'uko nagukunze. Matilda ntiyigeze abasha kugera aho wowe wageze. Matilda ntiyigeze abasha kunshimisha nk'uko wowe wanshimishaga. Yego nzamurongora, ariko namabura kindi. Ngaho reka nkubaze ikibazo nashakaga kubaza perezida ataraza, dore amasaha aragiye. Banza unsubize icyo nakubajije. Uriya mugabo uramukunda cyangwa ntumukunda? Nta muntu nigeze nkunda nk'uko nagukunze, Sositene. Jean Dodiye ni umugabo mwiza, aranyubaha, akamba hafi, ariko na n'ubu sindabasha kumukunda. Ntabwo ntagize ngo nkwibagirwe, ariko byarananiye. Sinakwibagirwa urukundo rwanjye rwa mbere. Umurungi, rya joro nza kukuraza ukamfata neza, nahise mbibona ko nkunda. Kuva kirya gihe sindongera kwegera Matilda, byarananiye pe. Ndahumiriza, ariko akaba ari wowe nibonera. Ariko ubundi koko wanyangiye iki, Sosite? Ikintu cyatumye unyanga, ukantoteza, ukampanagura mu mutima wawe ni iki? Mbabarira umbwire ikintu cyateye mu rugo rwacu tugashwana n'ukuntu twakundanaga. Nakugize nte, Sosite? Mbabarira, Umurungi, mbabarira wibagirwe ibyo bintu byose bibi nagukoreraga, kuko sinzi ibisazi byari byaramfashe. Nkumva amabwire ya mama. Mbabarira sha, sinigeze nkwanga mu by'ukuri, sinigeze ndekeraho kugukunda rwose. Mbabarira Sosite. Imyaka irenga 2 twari tumaze tubaho mu gahinda, umwe undukwe tugikundana. Kimwe nawe, nanjye sinigeze nibagirwa urukundo rwanjye rwa mbere. Umurungi, kuva umunsi nsanga uri muhambiro twawe wigendeye, umutima wanjye wahise ushenguka. Sinigeze nongera kuba Sositene wa kera, sinigeze nongera kwishima, uretse rya joro uzi ubwo nakuyahoragaho nkusanga iwawe. Nari nzi ko njugunya hanze. Umurungi, urangije unyakira neza. Icyo gihe ibyambayeho nanjye simbizi. Gusa imbere yawe ndiyibagirwa. Ikindi nabonye ko nari ngukumbuye cyane. Oh, Sosite, kuki koko twasaze? Umurongi, ndacyagukunda. Ubuzima bwanjye nawe n'ubw'umwana wanjye Shansi buri mu biganza byacu twembi. Kuva tugikundana nta kidashoboka. Sosite, mbabarira amakosa yose nagukoreye, mbabariraho naba narakobaje hose. Oh, sheri, ndishimye kuva umbwiye kukinkunda. Nanjye mbabarira Umurungi, sinavuga ibyo nagukoshereje ngo mbirangize, ni byinshi, ariko nzi ko umutima ufite urukundo, nzi ko umutima ugira imbabazi. Nkwemereye kandi kuzakwibagiza ibyakubabaje byose. Nzi umuntu uri bwishime akarengwa n'umunezero, umwana wacu Shansi. Oh, Shansi disi, sinigeze nibagirwa umwana wanjye. Uze nkwereke impano namuguriraga uko namutekerezaga, gusa nkibaza uko nazimugezaho. Urakoze cyane Sosite. Nanjye nakomezaga kumwibutsa igihe cyose ko dadi wamukunda, ko atigeze amwibagirwa, dore ko hari ubwo yagukumburaga akarira. Oya, nawe nzamuhoza mwibagize iyo minsi yabayeho ababyeyi be batari kumwe. Umurungi, nzi abantu bari bubabare, bariya babiri baduherekeje, Jean Dodier na Matilda, barababara. Ahubwo bagize Imana, kuko bari bagiye gukora ikosa rikomeye, kubana n'abantu batabakunda, imitima yabo n'ibitekerezo biri ahandi. Ahubwo nitwe twari tugiye gukora ikosa rikomeye Umurungi, gutandukana kandi tugikundana, gutandukana kandi buri wese yifuza undi. Urukundo rwacu rwa mbere rwari rufite imbaraga nyinshi kandi ruzakomeze ruduhuze. Sosite, haguruka tugende, dore hasigaye umunota umwe ngo tubonane na perezida w'urukiko. Wamugane, ntibikiri ngombwa ko atwunga, twabyikoreye. Cyangwa batwicaje muri iki cyumba twenyine ngo tugire umwanya wo kuganira. Aba bantu ni abahanga pe. Naho se batubwire ngo tuzabonana na perezida w'urukiko saa 4, ngo ariko tuzahagera isaha mbere. Ariko hari ikintu ntakubwiye Umurungi. Uzi ko icyumba cyacu kimwe cyanjye nawe nyine nta mugore n'umwe nigeze nemerera ko akinjiramo. Rahira na Matilda ntabwo akizi. Mu by'ukuri sinigeze mu mutima wanjye. Sosite, karame, ibyo umbwiye bingeze ku mutima, kandi nanjye nkurahiye ko uretse wowe na rya joro uzi nta wundi mugabo nigeze rwose. Urakoze Umurungi, undemye agatima. Ngaho tugende njye kugufasha gupanga dutahe, sibyo? Iri joro nyine urarara mu rugo rwawe uve mu icumbi. Nta gihe cyo guta rwose Sosite, imyaka twataye irahagije sheri. Tugire tugende tujye gusana ibyo twangije. Muri uyu mukino Umurunga w'urukundo wanditswe n'umubyeyi Desituri Silvia, mwumvisemo Umurungi mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Sositene mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Esperance mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Godanse mwakiniwe na Gasibirege Antoinette, Jean Dodier mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, Matilda mwakiniwe na Karangwa Liliane, Rosalinda mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette, Murayire mwakiniwe na Tuyishime Jean Dodier, naho uwabakiniye Chance ni Irakoze Sabine. Umutoza w'abakinnyi ni Musedizi Jean Dodier, wafashe amajwi abakinnyi ni Habukubaho Hyacinthe. Nimugire ijoro ryiza. Ikinamico.